nyuma y'amasaha make kuva Mozambique muhise mura na Cameroon abantu bagiye bavuga ati ntabwo mwagize igihe cyo kuruhuka gihagije we nkawe nk'umukinnyi w'umuprofessionnel se ubona kuko gishobora kuba cyaba ari imbarutso ki kwitwara wenda kutabahira kugira ngo mwatsindana mu Cameroon mwana mufite gutsinda bonago ibyo ngibyo najya kubivugaho cyane nago nabifata nka excuse kuko twebwe nk'abakinnyi ikintu tuba dushira imbere no gukora akazi kacu neza kondisi zazo zose kubwo ukeneye mu mazi mu byonda ahantu hose fa kubuzi ko uno mupira mugiye gukina niko kazi kawe so nago navuga ngo utaruhuka ngo ingendo ibingibi ibyo ngibyo ari abantu wenda babishinzwe nago nanone navuga ngo byagenze neza ariko nanubwo navuga ngo nicyo cyawe wenda ikibazo kuko ingufu wabonaga ko zirahari twashobora gutsinda match y'amahirwe atuzaho ya uyu munsi n'abafana baririmbye sugira nago mwamumisinze namwe bo icyo kibazo ndumva ari cyazo gikomeye ngiye nk'umukinnyi nubaha buri mukinnyi wese dukinana ndamwubaha muha respect kandi n'abatoza iyo bakoze amashusho ubaha respect so nago rero najya kuvuga ngo sugira ngo ibingibi icyo navuga ni umukinnyi mwiza imiryango irafunguye nk'uko umutoza ahora abivuga azagaruka azakina azadufasha nk'uko n'ubundi asanzwe adufasha kuri inshuro se minisiteri irimo irafata neza ikipe y'igihugu y'u Rwanda irimo irabafata neza ku buryo nta kompleni n'imwe ibyo ni ibibazo biba bishaka gusa nk'aho sinzi ntabwo simba numva uburyo ubu mbaza icyo kibazo ntabwo mba ndi kubyumva neza na minisitiri arahindutse kandi yaje no kudusuhuza uyu munsi turamushimira ko yaje kudusuhuza akaduhereza morale ibyo ngibyo ni akazi kabo barabizi muzahinda mubabaze babasobanurire uko babona ekipe se bimeze neza twe nk'abakinnyi ibyacu ni hano mu kibuga bo nkanjye ndacyafite icyizere nkurikije imatch dukinnye hano ndacyafite icyizere ko ibintu byose bishoboka birashoboka ko dushobora kuzatsinda ama match ese ubundi jya ubundi iyo mugiye gutangira muraganira mukaganira kuri mukagira target iyi kampeni mwayitangiye gute of course target VR ntabwo wajya mu kibuga ushaka gutsindwa match ebyiri zikurikiranyije twe nk'abakinnyi tuba dushaka kujya mu kibuga kugira dutsinde ama match ariko urabizi nta iyo muri mu kibuga muri babiri aho agomba kuba mutsinda so kandi ntabwo uwo nguwo watsinzwe ari uko aba yifuje gutsindwa ntabwo twashaka gutsindwa iyi match amanota mwiyemeje kubonera mu rugo bo navuga yuko nka objectif twari dufite ntabwo bigenze neza twari dufite gahunda yuko tugomba byibuze kubona amanota icyenda hano mu rugo wenda tukazashaka inota imwe hanze bikazaba wenda twakwikarifiya kuko dufite amanota icumi n'umwe byaba ari byo ariko urumva yuko ubu ngubu ibyo ngibyo bisa nk'aho byahindutse ubu ari hanze ari hano ni ugushaka amanota